maze kumfata ku ngufu ubwo aho ngaho abana bose uko ari batatu abamariyemo, noneho nibwo amvuyeho ahita abwira abandi ati mumujyane rero nimukenera nzajya nza kumureba. Twarirutse turihisha nk'abandi, tugenda ingendo nyinshi turanyagirwa bihagije, barayitemye. Hanyuma njye nsigarana n'abana, abana banjye bari babiri n'uwa mukuru wanjye wa gatatu. Ni birebire ariko ndavuga mu ncamake. Ubwo turagenda, hari umugabo waduhishe, maze kuduhisha hari hashize icyumweru tuba mu bihuru, mbwiyambure vuba, ndiyambuye, abantu igitero cyose kireba, bamfatiye ku ngufu aho ngaho. Abana aterura arunda, yarabanje aterura abana arunda mu maso. Nitwa Uwamwezi Lydia, nkaba narokokeye mu murenge wa Kigina mu kagari ka Rwanteru, ariko nari umugore nubatse mfite umugabo n'abana n'imiryango. Nyuma rero jenoside itangiye twarirutse turihisha nk'abandi, tugenda ingendo nyinshi turanyagirwa bihagije, ariko icyaje kuvamo nyine umugabo n'imiryango ye yose barayitemye. Hanyuma njye nsigarana n'abana, abana banjye bari babiri n'uwa mukuru wanjye wa gatatu. Ni birebire ariko ndavuga mu ncamake. Ubwo turagenda, hari umugabo waduhishe, maze kuduhisha hari hashize icyumweru tuba mu bihuru. Nyuma rero baza kuvuga yuko mu muryango wacu hari abahungu batarapfa, kubera ko bari bazi ko mpetse abana b'abahungu. Ubwo naye ndi n'umwana wa mukuru wanjye, uko twari twarashatse abagabo bavindimwe. Ubwo naye mfite abana babiri b'abahungu n'uwa mukuru wanjye wa gatatu. Baje kutuvana rero muri rwa rugo, igitero kiraza kiyobowe na responsable bita Kamari, n'undi mugabo bita Mose wari muri MDR nyine wari uhagarariye interahamwe. Hanyuma baraza bansanga muri urwo rugo twari twihishemo, nyine badukura munsi y'urutara, baryamaga ku rutara nyine abantu bo hambere, mu nzu y'ikigonyi. Baradusohora badushyira hanze, haza umukuru w'interahamwe bita Biramahire afite amacumu, n'undi witwa Sebasore. Hanyuma avuga ati uyu mugore rero uko mushatse nzajya nza, hanyuma umunsi tuzashakiraho niwo tuzamujyaniraho. Ubwo rero barazaga bakamfata ku ngufu tugasubira aho ngaho. Hanyuma nyuma yaho hashize iminsi 3 y'icyo gitero, barongeye baragaruka, niho baravuga ati rero gutema twarambiwe rwose. Ariko ubwo uko bazaga nyine bamfata ku ngufu bakongera bakagenda. Ubwo nibwo rero gutema ngo bari barambiwe, baradushorera batujyana ahantu ku kiyaga cyo hagati ya Kigina na Nyarubuye, bakitaga Cyohoha, kiri muri Nyamateke, kiri hagati ya Kigina na Nunzi na Nyarubuye. Tuhageze rero, hari kuva mu rugo ugerayo hari nka kilometero 5-6. Urwo rugendo turarugenda, abana bakubaza bati tugiye he, imihoro iri inyuma, amahera ari inyuma, ariko ukabura icyo ubasubiza. Twarakomeje tugeze ku mazi, twasanga bakuriye ikiyaga, harimo umugabo bitaga Rutakura Habimana. Icyo kiyaga cyitwaga gute? Icyo gihe bakitaga Cyohoha. Ubwo nibwo avuze ngo kihumure ry'abagore ryabaye. Ariko aho ku kiyaga twasanze n'abandi benshi nyine, ntago yari njyenyine. Ati kihumure ry'abagore ryabaye mukaba mubazanye
kuki mutabarekeye mu rugo. Nuko baravuga ngo ihumure ryabaye ariko afite abana b'abahungu. Nuko ubwo rero nari mfite umwana mpetse w'amezi 9. Nuko ahita njishura umujishi, umwana yitura hasi. Anshyira iruhande aho ngaho, ngiyambure vuba, ndiyambuye, abantu igitero cyose kireba, bamfatiye ku ngufu aho ngaho. Abana aterura runda, yarabanje aterura abana runda mu maso. Nuko maze kumfata ku ngufu bo aho ngaho, abana bose uko ari 3 abamariyemo. Noneho nibwo amvuyeho ahita abwira abandi ati mumujyane rero, nimukenera nzajya nza kumureba. Wa mugabo wari wampishe nawe yakubitiwe aho ngaho. Ubwo ngubwo biragoye kubivuga. Ubwo ngubwo nibwo afashe ingobyi nari mpetsemo, uko niyo yari yangaritseho, nyijugunya mu mazi. Yijugunye mu mazi, ahita bayigaruza uruhembe rw'umuheto. Bayigaruza uruhembe rw'umuheto barambwira ngo ubu se ko turi mu kukurongora ukaba uhamba ingobyi, nuhamba ingobyi uzaduhekera ute kandi wahambye ingobyi. Nuko ingobyi bayinsubiza n'amazi jojoba, baranshorera bansubiza muri rwa rugo n'ingobyi itagira abana. Barundi rwari rumpishe. Babwira wa mugabo bati uko tumushaka tuzajya tuza. Ubwo rero hashiraga nk'umunsi ukabona baraje, hashira undi bakagaruka nyine bakarongora, nabaye nk'umugore wabo. Nuko n'agahinda nyine. Ubwo ingobyi yagumye aho ngaho, twahunze ntunga ingobyi itagira mwana. Kuba incike ni ikintu kibabaza cyane. Mba mbiciye mu ncamake y'ubundi ni inzira y'umusaraba igoye. Nyuma ubwo hashize iminsi 4 inkotanyi ziraza, zije turahunga. Wa mugabo arakomeza arampungana, tugeze hakurya gahaza ya Tanzania, nibwo nabonye nkambi y'abatutsi. Wa musaza ndamwihisha nkatera mu nkambi y'abatutsi. Hashize namaze y'icyumweru ngaruka mu Rwanda, kubera Imana yazanye inkotanyi. Ubuzima twabaye hano mu nkambi Nyakarambi, nyuma tujya mu mago, baratwubakiye baradufasha nk'incike zindi cyangwa imfubyi zindi. Ubuzima burakomeza, ariko kuba incike ni ibintu bigoye. Ibintu bigoye ntabwo wabona uko bivuga. Ikindi kibabaza cyane no kugira ngo upfushe ureba. Nibura iyo baba barabishe ntareba, cyangwa bakabanza njyewe cyangwa nanjye bakanyica, ko kuba incike ni ibintu bibabaza cyane. Ariko kubera Imana, ubuzima kubera na leta y'ubumwe burakomeza, tubasha kwiteza imbere. Nubwo urumva naranakubitiwe aho ngaho umugongo, ndi ikimuga ubu ngubu nta kintu nkora, ariko kubera leta y'ubumwe idufasha, ubuzima burakomeza, ubasha gutekereza, ngo kubona ugahingisha, ubona dufite urugo ruzima. Ntabwo twahereranywe n'agahinda. Gusa
ni inshamake kuko ni birebire kuko ubwo ari aho nashatse ari aho navutse imiryango ishize yose bumva biba bigoye ariko ugerageza kwirwara ugasa neza kugira ngo n'abandi batabona bitabashimisha ariko uwo mugabo yarafunguwe abo bagabo barafunguwe abo bantu bagufashe ku ngufu abo bakwiciye abana n'umugabo abo bose warabarebaga ese bose barahanwe abandi barafungurwa abandi barapfuye harimo abahunze barapfa Tanzania ariko hari abandi basabye imbabazi n'imbabazi narazitanze kuko nubwo tuzitanga ntabwo wabona ikizuru wawe ariko kugira ngo ubohoke umutima wawe urababarira neza yawe mama Lydie nyuma y'ibintu nubwo ubivuze mu ncamake ariko ibyo ni ibintu byabayeho ukwezi kumwe amezi abiri nuko yabivuze mu ncamake nta kintu nabona nkubaza ntacyo kandi ndagushimira uri inshike ariko turakomeza kwikomeza ndagushimira ko usa neza ndagushimira ko ukomeye ubuzima burakomeza komeza ukobere urakoze urakoze namwe